Ngo ni igiti gishashaye kuma cyubahiriza imizi, ni kuko abasani mugenda ijoro nk'imibona filime z'ijoro niziki mukombozi ngo arega biratugora kubatandukanya na video. Yo, my Wepetsi G. irakuroka ukuye mu kaba w'indero, hari umufana ndawunyura kubera amafilime y'ijoro. Umusitari n'umuco, umuco uboneka ijoro, uri muto ntuzi ko igiti kiryoha mu ijoro. Eyo, nanone ni kambo wanyu cyangwa se abigeme cyangwa se abatama. Umvira, ndabarondere ngaha, mbarondere. Umva, nahuye n'umutama. Bimeze bite, mutama? Fresh, fresh, papa. Bimeze neza nareba. Fresh, nta kibazo. None ndakurondera, urumviriza neza ubunyene bimeze? Ndakumviriza neza 100%. None turi kuvugana nane none? Uravugana na Fabrice. Eh? Na Fabrice. Uturuka hepfo hapa? Eh. Uturuka he? Toto wa Rubaya. Utoto wa Rubaye? Wa Rubaya. Ewe, none ubu ngubu ewana, ubu ngubu bunduki neza, eh? Eh. Eh, umva, none ndakurondere neza. None bimeze bite hano i Kigali? Urabona bimeze bite? Fresh hano i Kigali ibintu bimeze neza se? Ndabibona neza bimeze. Abana urabona bimeze bite i Kigali? Abana barakubiyemwe byatari, man. Urabona bari kurika neza nk'abariya se? Byatari fo. Ibintu ni neza, nta mutekano? Cyane, bimeze neza, nta kibazo. Ngaho ureba kuri kamera ubwo ati ibyo bikobwa bimeze bite ko Umva si man, ibyo bikorwa bimeze bite? Ibintu bimeze neza, nta ribi? Bimeze neza, man. Wabonye Kigali imeze ute yenda? Ja, Kigali nagiye mbona nyine yagiye itandukana nyine n'ubuce bwinshi nagiye mbona, ariko nyine nageze Kigali ndemera nshima. Wabonye ari isuku n'umutekano se, cyangwa ubonye nta nyashi zirimo za hatari? Eh, nyashi, man, fresh imwe byatari. Umaze gusokoza nka bingahe? Yabaga maze kubomora nka bitatu, papa. Yabaga, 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 nawe ibintu biri gucamo neza, nta ribi? Biramwo biraca neza, papa. Amafaranga ari kuboneka se? Eh. Yego, bya hatari. Eh, bimwe byatari. None sa ubu uri kuba Kicukiro cyangwa ntabwo uri kuba? Muri iyi minsi uri kuba he? Eh. Muri iyi minsi uri kuba Kicukiro, ariko urabona ko akazi biri kugenda nyine tameze nk'aho ari abibora ukuntu biba bimeze, ariko urabona ko ibintu byose bimeze fresh, nta kibazo, nta mutekano. Ibikobwa bituranye mu gipangu watangiye kubibaza amazina se? Sha, byo byaba ngombwa ari uwo musambira nyine nkimara kwinjira. Ko byabaye nyine kariko kantu manza naho heraho nyine. Ariko urabona ko ufana APR Fana APR. APR ku mutima? Eh, iri ku Umaze mutima. kureba nka match zingahe zawe? Maze kureba match ebyiri. Zonyine? Eh. Kuva wakagera i Kigali? Kuva nakagera i Kigali. Ariko nawe football urayizi? Football mu byatari ndayizi. Sure, ukina kuri Sure. ukina kuri kangahe? Nomero 9. Nomero 9, uba umeze nka Suarez? Eh, oya, wapi, nka Suarez. Urarumana se? Nawe urarumana se? Wapi, sindomana. Cross. Ndakwica, eh. Eh. Ariko ibintu n'umutekano nta kibazo? Eh, ibintu n'umutekano nta kibazo, papa wanjye. Sure? Sure cyane. Urabona ushaka kuzasubirayo cyangwa tuzigumira inanga nyine ibintu bimeze neza? Ni ukumanza nyine umuntu akamanza yakwamira n'akamanza yashaka nyine ku tuntu tw'uduceri. Ariko nyine Kigali nawe ngo usigaye wambara rinete, ngo abantu b'i Kigali nabo babaye abasirimu bya hatari, ngo bambara rinete nijoro. Yabaga bimwe byatari, ntabwo usika akarembo kavuga ati ngo kamwe ka Bifesi na Mukombozi. Baba bafakara nyine bavuga ati ngo ajye ajye ajye, ngo ni igiti gishashaye kuma cyubahiriza imizi, ni kuko abasani mugenda ijoro nk'imibona filime z'ijoro niziki mukombozi ngo arega biratugora kubatandukanya na video. Yo, my Wepetsi G. irakuroka ukuye mu kaba w'indero, hari umufana ndawunyura kubera amafilime y'ijoro. Umusitari n'umuco, umuco uboneka ijoro, uri muto ntuzi ko igiti kiryoha mu ijoro. Oh my God! None se izina ukoresha mu buhanzi ni irihe se, natwe tutangire tugusubscribinga nyine, man? Akazina sinaba nkoresha. Akazina naba nkoresha ni Jay Polly. Jay Polly? Eh. Waramwemeraga bya hatari se? Namwemera mwe byatsari. Niyo ndirimbo wakundaga ya Jay? Ewe.